dukomeje tubashimira nshuti bavandimwe tubashimira ukuntu mwitanga mu kitangira n'abandi mu buryo bwo kubagezaho ibyigisho bamaze kumva Imana ibahe umugisha tugiye rero kuganira ku cyigisho cyiza ibyigisho byacu byibanda ku buzima muri rusange bibanda kumva n'imvano y'ibintu bukibanda ku by'umwuka uburere ndetse n'agakiza niyo mpamvu muri uyu mwanya tugiye kureba ijambo risigaye rikoreshwa cyane rigakoreshwa na benshi kandi ryifuzwa na benshi ijambo rivuga ngo ubusirimu se uri umusirimu se ndi umusirimu se umusirimu ni nde se umusirimu ni muntu ki se umusirimu uramwifuza reka dusenge mubyeyi wacu data wa twese wadushiriyeho urugero igihe waruri hano kuri iyi si rugomba gukurikizwa n'ibyiciro byose by'abantu bari muri ubu buzima warakoze wagize neza reka rero ubwo tugiye kurambura ijambo ryawe mwuka wera abari wuje uratuma twumva ndetse no kumvira tubishobojwe n'izina ryawe mu izina rya Yesu amen kuganira ku ijambo umusirimu abasirimu ariko tujye kwanza twasoma iri somo rivuga ngo ntimukazimye umwuka w'Imana ubwo ni urwamire rw'Abatesalonike igice cya gatanu umurongo wa 19 turageza 23 ntimukazimye umwuka w'Imana 20 kandi ntimugahinyure ibihanurwa ahubwo mugerageze byose mugundire ibyiza mugerageze byose mugundire ibyiza mwirinde igisa n'ikibi cyose imana y'amahoro ibeze rwose kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo bwanyu n'umubiri byose birarindwa bitazabaho umugayo bw'umwami wacu Yesu Kristo azaza ibahamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora Imana y'amahoro ibeze rwose mwebwe ubwanyu mwuka wanyu ugingo bwanyu mubiri wanyu byose kwa ngo bitazabaho umugayo bw'umwami Yesu Kristo azaza kuko ngo iduhamagara niyo kwizerwa no kubikora izabikora ibi bintu byose radusabwa ahangaha n'ijuru bigomba kurindwa na n'ijuru rigomba kubirinda gusa ko twebwe tugomba kwemerera ijuru rikarinda ibi byose ridusabye tubwiye ijuru ngo tugerageze byose tugundire ibyiza hari ari ryo somo turi buze gutindaho cyane isi ahantu hose ibifite ibintu byinshi ariko ikintu kiri kugorana cyane ni ukumenya ikintu cyiza ikintu kibi no mu bihe bya Yesu niko byari bimeze ba Mariya babo bari bafite amahirwe yo kwemera ibyiza ibibi bakabyanga bari bafite amahirwe cyane ariyo mpamvu ababyeyi b'iki gihe nabo bakagombye kujya baragira amahirwe yo kumenya ibi ni ibyiza ibi ni ibibi reka tugundire ibyiza tureke ibibi kuko Yesu ni uw'icyitegererezo cyacu n'umuryango yakuriyemo ni uwari icyitegererezo nubwo wari umuryango w'insuzugurwa ariko byaje kurangira ubaye umuryango ugomba gukurikizwa iyo usomye muri iki gitabo cy'inama ku mirire inama ku mirire page 251 Paje 251 y'iki gitabo cy'inama ku mirire abivugamo neza kandi akanabisobanura cyane agasobanura n'iri jambo hari ryo turi kubanza twasasira kongurira ngo buri wese aryumve neza kuko umuntu wese wakoze ibintu bishasha bari umusirimu umuntu wakoze ibyo ashaka bari umusirimu umuntu wakoze ibyo yumva ngo ni umusirimu umuntu ufite ifaranga ni umusirimu wasokoje neza umusirimu
wayogoshesheje neza umusirimu ariko umusirimu ni muntu iki ni muntu iki niyo mpamvu bazaje baragira amahirwe gukurikirana uru rubuga bazaje barumva imvo n'imvano y'ibintu bimenyerewe ariko ntituje turumva ari byiza tuje turabigundira ibibi tubyanjye inama ku mirire page 251 haravuga ngo Yesu umwana w'Imana mu murimo w'amaboko yakoraga w'ububaji yahaye urugero abana n'urubyiruko rwose reka abana batinya cyangwa bivovotera imirimo isanzwe y'ubu buzima bibuke ko Yesu yumviraga ababyeyi kandi akagira uruhare mu guteza imbere umuryango Yesu yabayeho mu muryango abana ngo bagomba kumwigiraho abasore bagomba ngo kumwigiraho kuko ngo byose yabikoraga ashaka guteza imbere umuryango nta byo kurya by'ikirenga kandi bidafitiye akamaro umubiri byazaga ku meza ya Yosefu na Mariya nta byo kurya by'ikirenga undi bigutangaza ko kwa Yesu bashobora kuba tarari ifiriti na rimwe tibitangaza ko kwa Yesu bashobora kuba batarigeze barya sote wasanga kwa Yesu rwose ukurikije ibi byanditswe nta mayoneze bigeze barya kwa Yesu wasanga nta marigarine yigeze igerayo kuko ibyanditswe biri kuvuga ngo nta byo kujya by'ikirenga kandi bidafitiye akamaro umubiri byazaga ku meza ya Yosefu na Mariya kuko babarirwaga mu bakene babayeho imibereho iciriritse Yesu umuryango yakuriyemo wari icyitegererezo cyacu kandi biragaragara ko Mariya na Yosefu bari bafite uburyo bw'imirerere buhuje n'ijuru kuko iyo budahuza n'ijuru ntabwo Yesu yari kubyiruka ashimwa n'Imana n'abantu niyo mpamvu twabanje isomo riri kuvuga ngo umubiri umwuka ubwenge ubugingo birarindwa bitazabaho umugayo kandi koko Yesu Kristo byose byararinzwe nta mugayo wabayeho umugayo wabaye kuri Yesu n'uwo yashinjijwe ibinyoma kuko mu byigisho cyagiye biratambuka mwabibonye nta mugayo Yesu yari afite ku myambaro nta wigeze avuga ngo Yesu yambaraga nabi nta wigeze wigeze amushinja ngo aryaga nabi nta wigeze ashinja yemwe Yesu ngo anywaga nabi nta wigeze amushinja icyo kintu ngicyo ngicyo n'umuryango wa Yesu Mariya na Yosefu nta bigeze bashinja cyangwa se bashinjwa ibi byaha ibyinshi byo mu mirire yabaye icyitegererezo ku bana urubyiruko abasore ubwo n'abagabo ntu basigara kuko nta handi yigeze anengwa niyo mpamvu ibintu byose bititambitsemo Yesu nta kuri kuba kurimo ibintu byose bitavuzwemo Yesu nta kuri kuba kurimo kuko iyo havuzwe mu utari Yesu aba afite inenge iyo havuzwe mu utari Yesu abagaragaramo ubusembwa iyo havuzwe mu undi muntu utari Yesu birangira nabi aricyo birimo Yesu wabaye icyitegererezo mu myambarire iminywere ubugingo umubiri ubwenge n'ibindi ntabasha kurondora izina ry'Imana rihabwa icyubahiro hatari ku izina ry'Imana gusa n'uwabyemeye akabyemeza abandi akabyizera hari icyubahiro Imana imuhereza ko yemeye ubwo butumwa sibwo twavuga ko kwa Yesu hatabonetse ifiriti mayoneze marigarine hatabonetseyo ibyo kurya bigezweho twavuga ngo kwa Yesu ngo bari abasirimura ukurikije iyo mibereho twavuga yuko kwa Yesu atari abasirimu kuko umusirimu afite ibyangombwa bigomba kumuranga niba bakwitaga niba banyitaga umusirimu guhera uyu munsi wumvise numvise iki cyigisho nuzagihereza n'undi n'abandi bakabyakira usababwire ngo reka twumve umusirimu uwo ari we
tubone kumwemera. Iki gitabo cy'inama ku mirire page ya 266 ni ku ngingo ivuga ubuzima bugirwa ibitambo by'imirire y'ibigezweho ni ku ngingo ya 387 haravuga ngo ku bantu benshi ikintu cy'ingenzi mu buzima ari nacyo baba biteguye gutanga ibyabo byose ni ukugendana buri gihe n'ibigezweho ikintu cy'ingenzi isi ya none turi gutangaho ibiguzi na kaguzi ni ukugendana buri gihe n'ibigezweho ese ibigezweho turi kuba tubigezeho ikibazo cyumvikane ibigezweho turi kuba tubigezeho amashuri ubuzima no kubaho neza bigirwa n'ibitambo ku gicaniro cy'ibigezweho amashuri kanaka yabaye dogiteri nanjye nzaba dogiteri kandi wenda yize yifitiye amahirwe yuko yabona umwanya mu buryo bworoshe nanjye ndi nuko ubuzima tuguri yageze kuri kiriya nanjye ngombe ngigereho kandi afite ayo mahirwe yo kukigera mu buryo bworoshye kimwe no mu gutegura ku meza no ku meza yacu nawe ari kuba ari ibigezweho ati nabonye ibisorori kwa nyirakana kati nanje bigere ku meza yanje kanaka ntabwo yarya ifiriti unanje nyirare bigezweho kanaka yaguza kaboga akanyama unanje ngomba kukarya bigezweho kandi we yayakoreye ngiye kwikopesha kimwe no gutegura ameza niko nje ndi kuvugaho kwerekana ibintu no gukoresha ibigezweho nibyo byatwaye abo bantu babyeyi bakobwa iriya jipo nanje nyigure siriya nkweto uriya ndusha iki ko nanje ndi umukobwa iravuwatiri iri kiriya gipangu nanjye ngigereho kandi kuri banki arayafite ati nanjye ngigereho gutegura ibyo kurya bifitiye umubiri akamaro biza ku mwanya wa kabiri iyo tugeze ku mirire abantu benshi turimo pe abaza umuntu ari utari ko ibyo kurya byiza ni ibihe waba utari akanyama se tukaburiye nta muntu uzi gutekereza ngo avuge ngo indyo yuzuye ibigizwe n'ibyubaka umubiri birinda indwara n'ibiwukomeza oye nta muntu ushobora gutekereza ati mbere yo kujya gutegura ifunguro ngo atekereze ko ku isahani agomba kuba hari amabara atatu y'ingenzi ariyo cyatsi umutuku n'umweru ngo abantu benshi batekereze muri ubwo buryo ku gutegura ibyo kurya bifitiye umubiri akamaro biza ku mwanya wa kabiri ibyo biza nyuma y'ifiriti ibyo biza nyuma y'inyama biza nyuma ya mayoneze biza nyuma ya marigarine kandi nibyo byagombye kuza ku mwanya w'imbere bakoresha igihe kirekire bategura ibyo kurya by'amoko menshi cyane bikabatwara amafaranga n'akazi kenshi kandi bene ibi byose nta cyiza bizamarira abo bantu abantu bamwe bumva ko ari abasirimu
ari ibintu bigezweho gutegura ku mezi igice cy'iduzeni y'ibisorori ku ifunguro rimwe, nyamara uyu muco nta kindi umara keretse kwangiza ubuzima. Umusirimu araje, umusirimu nguyu, nguyu umusirimu, mwumve reka dusubiremo ngo abantu bamwe bumva ko ari ubusirimu cyangwa se ari ibigezweho. Ubwo byumvikane ko umusirimu ni udatangwa n'ikigezweho. Musirimu udatangwa n'ikigezweho. Gutegura ku mezi igice cy'iduzeni, bavuga iduzeni mu Gifaransa ni duze, ni 12, bivuze ngo ni ugutegura ku mezi ibisorori 12 by'ifunguro rimwe, nyamara uyu muco nta kindi umara keretse kwangiza ubuzima. Basirimu barapfuye, basirimu murapfuye, abasirimu turapfuye. Mundu kwita umusirimu, mundu nyita umusirimu, mundu bita umusirimu urapfuye. Kuko ubuzima nibumara kwangirika, nta kindi kizakurikiraho ni ugupfa. Cyumvikane hari urupfu rw'abasirimu. Niyo mpamvu iri jambo rivuga ngo umusirimu, bavuga umusirimu baba bavuga umuntu wese igisha ikigezweho kidacika. Dusome. Ubwo busirimu ni bwo abagabo n'abagore bafite ibitekerezo bizima bakwiriye kurwanya bakoresheje amagambo n'icyitegererezo. Bivuze ngo, bivuze ko umuntu yari umusirimu tugomba kumurwanya. Ukabaye ugatura he wagwanije umusirimu? Ntabwo bishobora kwitwa ishyari se? Ntabwo bishobora kwitwa umujinya se? Ibi se wabivugaho bikavugwa ngo iki? Ngo nuko atabibonye niyo mpamvu anyanga, nuko atabishaka, nuko atabikora. Nyamara ibyanditswe biri kuvuga ngo ubwo busirimu ni bw'abagabo n'abagore bafite ibitekerezo bizima bakwiriye kurwanya bakoresheje amagambo. Icyo ni icya mbere bagomba gukoresha muri iyo ntambara, ndetse n'icyitegererezo. Amagambo ni ukubivuga nk'uko tubyumvise ku byigisho, icyitegererezo ni uburyo tugomba kubikora turi kubirwanya. Aza kugura inyama ukakigurira ka soya, aza kugura ka mayoneze ukigurira voka. Icyitegererezo, nimuje mwita ku buzima bw'ababatekera ibyo kurya, mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya, umubiri nturuta imyambaro. Niko Yesu Kristo yabivuze Mateyo 6:25. Arwanya ubusirimu. Yesu nawe yarwanije ubusirimu, nshuti bavandimwe. Yesu ikintu yarwanije natwe tugomba kukirwanya, kuko icyitegererezo cyo tumaze kubona yuko kwa Mariya na Yosefu aricyo bari bafite. Reka nyuma y'iki cyigisho cyatubwiraga ngo umusirimu ni iki, ubusirimu ni nde, umusirimu ni ibiki, ubusirimu ni ibiki, guhera uyu munsi turwanye ubusirimu, guhera uyu munsi turwanye abasirimu, guhera uyu munsi ntagire uzongera kutwita abasirimu. Tubirwanye mu magambo no mu cyitegererezo, kuko na Yesu Kristo twamaze kubona ko ariko byari bimeze. Reka rero Uwiteka tugirire neza, Uwiteka azaduha kumenya ibigezweho byo tugomba kugundira, Uwiteka duhe imbaraga zo kumenya ibigezweho byo tutagomba kugundira, kugira ngo tubeho duhuje n'ubushake bw'ijuru, mu izina rya Yesu, amen. Dusenge. Data wa twese, mubyeyi udukunda, turagushimye, tugushimira ko burya ibyanditswe byawe byera byose bisobanutse kandi bisobanuwe neza. Ndakwinginze ngo jura duha guca bugufi kugira ngo tumenye ibyo dushakaho, dukore ibishimwa nawe mubyeyi mwiza, haba mu mubiri, umwuka n'ubwenge, myitwarire byose bikugaragaze yuko ugiye kugaruka. Nuzagaruka tuzagusanganire mu kirere no mu izina ryawe, mu izina rya Yesu, amen.